Aha noneho dore ikindi kintu kigaragaza ko iriya ari imyotsi nuze Yago aba yifatiye kandi ntibakabimurenganyirize. Ni ukuvuga ngo imyotsi imaze gushiramo, yaragarutse avuguruza ibyo yagize ate? Yavuze. Yego. Aho yabivugiye aba ari naho yivugururiza. Aravuga ngo ndemeye. Ubundi umunyamakosa wa mbere ni Jihadi. Jihadi yarasubije. Jihadi yarasubije, ariko yarazi icyateye uriya kuvuga. Kandi ikindi kintu, iyo Jihadi ataza gusubiza, biriya bintu byari guceceka bikarekera. Uwababeshye ngo yagurishije imodoka ngo kubera ubukene, byari byo se? Ndetse inde wahawe? Byari Ugiye byose. kuzana amatiku nawe. Ariko se nyagasani, none se man, Attention. rekeraho, rekeraho, rekeraho. Biriya biboro byo ni ibyanyabyo, bro. Eh? Bariya nta bya tension. Eh. Wenda barashwanye, biza kuri kamera, biravugwa, bigira gute, aho biriya byo ni ibyanyabyo, man. Jojo hasi, Divine hasi, Jojo hejuru, kuko bariya basa ni barashwanye. Bashwanye, ntabwo nibuka neza, umwe aba hasi, undi asigaye aba hejuru, kandi imbere barabana. Hejuru he? Mu nzu imwe n'ubundi? Mu nzu imwe ya etaje, bro. Ese ntabwo ahantu batuye uhazi? Tujye makwereka, ni hano hirya, man. Tujye makwereka, man, ni inzu ya apartment, bro. Eh. Ubu ngubu umwe asigaye aba hejuru, undi asigaye aba hasi. Noneho aho umwe yanyuze, undi yahacisha n'umuriro. Reka jye. Bivuze ngo utaha hejuru ataha ari uko uwo hasi atarataha. Eh. Ehehehe. Eyo, what's poppin' Kigali, what's poppin' Rwanda, what's poppin' Africa, what's poppin' my people around the world again. Riz your boy Nesty. Here, ni kuri Nesty TV, as usual, my man, Chenkos, wagwan. Iyo wagwan, people, ari za Chinese, ariko umeze neza, fresh, mwariye se? Mwaliye se, ari ukuboroboza ngo mwaliye? Mwariye. Mwanyweye? Mwanyweye akagwa. Aya ni amata, bro. Amata. Men, bimeze biteze? Ni fresh, man. Bino ni Fresh neza. kabisa. Amatiku ya Derek na Oruga agusize unanutse, wallahi. Aya, va ku mbogege, va ku mbogege. Hapana we, nabonye upostinga filime mwakinanye. Jewe nyine Reka izo boro, ntimukatubeshye nawe, nasanze uri muri prank. Biriya biboro na postinze nuko ari njye n'umuhungu wanjye ngo twari tubihedinze n'ubundi style. Uri kubona Cenko iyo ashaka kubeshya ukuntu yigira sérieux, muri ukuntu ahise yigira sérieux, gatwumvisha yuko ari ibintu bisanzwe, blood nagufashe. None se reka nkwereke. Rero utumye ngaruka gato inyuma, nubwo atari cyo cyari kinzanye. Bariya abahungu n'abakobwa ntabwo twahoze turi abanzi. Still nta nubwo turi abanzi. Ahubwo ni ukubera ko ari akantu nyine kivanzemo, tukagira ibyo dupfa. Ariko ntabwo bivuze ko, man, ibikorwa byiza twakoze nabyo twabitera umugongo. Ni ukuvuga ngo nyuma ya biriya bintu byose baba bavuzeho, still muracyakorana, Cenko? Ntabwo tugikorana. Iriya video se niyaryari? Aho kugira ngo noneho uzizi igihe gishize. Iriya video niyaryarira? Man, hashize amezi menshi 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 bya danger. Rero bariya bacaca, man, aho kugira nongeye gukorana nabo, nzafata igikarayi njye gukora ikiyede kabisa. Izina ry'Imana. Wallahi. Cenko, karibu rero. Imihanda ngo bimeze bite? Imihanda Imihanda ko yanyereye? yanyereye. Eh? Imihanda ko yanyereye, uzi ikintu noneho kinzanye? Eh. Nyagasani we, nyagasani we, umuntu witwa Jihad, umuntu witwa Yago, umuntu mana we, pop the balloon, ibintu biri kuberamo. My G, ni ukuvuga ngo utuzaniye boro zitaba. Nzanye, man, boro za danger. Eh. Noneho ahubwo mbwira mere kuki. Reka nkubwire. Duhere ku mihanda muri rusange. Duhere ku mihanda muri rusange. Duhere kuri Yago. Duhere kuri Yago, umuhungu w'itabagwe amara gucoma akaza kuri kamera. Kandi gucoma se? Oya, none se reka nkwereke, njye ntabwo njya mvuga ikintu kidafite gihamya. Jya kuri live yakoze na Dekati, ndabeshya? Na Dekati amubwira ngo banza ujye kujya gute? Gukuramo ibiri. Banza ujye gukuramo ibiri. Abantu rero basobanukiwe bazi ibyo ari byo, abadasobanukiwe rero ko mbibabwira. Ariko Yago niwe wabwiye Dekati ngo abanze akuremo ibiri, cyangwa bivuze ngo babiziranyeho, ni Bivuze ngo slang nyine zabo? Ni slang zabo nyine. Ibiri, Yago niwe wari uri gufata iyi ibiri. Noneho yumvise ibintu Dekati ari kuvuga, aramubwira ati: "We banza ukuremo ibiri, ushire ubwoba, uvuge." Uze turi mu murongo umwe w'akazi. Uvuge ushize amanga. Ukaba uvuga yuko ibyabaye, ibyavuzwe byose yabivugishijwe Igoma. n'ibiri. Na agatabi, man. None reka nkwereke. Yago mukuru wanjye, reka nkwereke. Wowe. Dore ikintu Yago azira. Iyo amaze kwifatiramo ibiri, wa mugani wiwe, agira baro nyinshi mu mutwe zo kuvuga. Noneho iyo agize amahirwe akabona The Cat umushuka ngo bajye live, yewe we, yewe we, ndetse ibintu yavuze ntabwo wabyumvise. Ibintu yavuze? Dore ikintu cya mbere yavuze, dore ikintu cya mbere kigaragaza ko nyine iri ari imyotsi imikoresha. Yaravuze ngo mfite videwo ya DJ Brian, kiriya gitinganyi, ari kuri gato umugore mugenzi we mu gitsina, ngo noneho ngo Buri ikindi kantu kintu na buri nguni kirenze- bo baravuga ngo ni mu musuwageye. Noneho ikindi kintu kirenze ni uko yavuze ko ibyo ngibyo, izo videwo zose afite, byatumye uwo mugore asenya urugo rwe. Bivuze ngo yari ari gushinja Brian gusenya urugo rw'abandi. None se tugaruke noneho. Cego, reka tugende gake, wizana ibintu byawe byo bya bindi byo kunyirukansa ngo ikiganiro uhite ukirangije. Ngiye kukubaza. Ngiye gusubiramo ibintu Yago, bimwe mu byo yavuze, turebe na bimwe mu byo yagarutse asa nk'uwivuguruza, tunasesengure turebe se ni mpamvu ki yaba yivuguruje, kuko tugiye Imyotsi yashizemo. Tugiye kujya tuba turi hano kugira ngo tugeze ku Banyarwanda update zose. Update zose dukoresheje ubwenge bwacu bw'akarobo twifitiye, si bwinshi dukoresheje pe, n'ukuri hagati yacu, ariko nta n'umwe dukoresheje ijisho tubogamye. rinini turebesha rigaragara. Yago Pondati yakoze live n'umugabo witwa The Cat The Cat. Babalao, sibyo? Iyo live yagize atya yibasira abantu babiri. Babiri babiri. Nubwo yavuzemo byinshi na benshi, ariko twebwe turagaruka kuri babiri kuko Aba main baravuga ngo actor na actress muri iyo live. Numva bavuga ngo iyo uteye amabuye mu bintuza, ikibwejuye n'icyubuhe n'icyubuhamije. Icyubuhamije. Ubwo harimo uwo bahamije, ntabwo ari ikintu tutavuga nabi. Abo bahamije baravuze. Yago yavuze yuko abo bantu bose bamwurira, harimo DJ Brian, ngo afite ukuri kwabo, harimo hari ibintu byabo afite abitse, aranabihamya ati video. Video, ndeke kubica ku ruhande. Video. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu bya Brian yavugaga abitse, yarabyivugiye n'umunwa we. Ni video ari gukomba ngo umugore mugenzi we harya Umusu buri wa kantu- Gege. Umusu. Umusu wa Gege, urumva? Umusu wa Gege, uri kumva? Noneho bikaviramo n'uwo mugore gusenya iki, urugo rwe. Wiseka man, birababaje bro. Iyi bori irare. Wiseka man, birababaje man. Ndi guseka, bariya bariga, ariko bari ahubwo bafite discipline. Ibaze ko abasaza barebye baravuga bati: "Nidukoresha Icyongereza hari Abongereza bazacyumva, reka dukoreshe ururimi rutazwi." Rutabaho. Ntabwo byumvikana n'abo umusuwagege. Oya, noneho ubusobanuro rifite nibwo bizatuma nyine ryumvikana nabi. Oya, hari ubusobanuro se tuvuze? Musuwaki aha. Noneho dore ikindi kintu kigaragaza ko iriya ari imyotsi nuze Yago aba yifatiye kandi ntibakabimurenganyirize. Ni ukuvuga ngo imyotsi imaze gushiramo yaragarutse avuguruza ibyo yagize ate? Yavuze. Yego. Aho yabivugiye aba ari naho yivugururiza. Aravuga ngo ndemeye, nemeye kubaho ubuzima bwo guseba, ndasabye pe. Videwo navugaga ya DJ Brian. Mu magambo make yaravuze ati: "Ubu bwanda Ubu bwa bwemeye ndabwemeye, ku nibereye karubanda." ikibwa, ninzajya nicomera nkavuga, bijye bitunguka hano, bisohokera ahangaha, mujye byigende. Mumvaho. Noneho rero aravuga ngo nanasabye imbabazi, nta n'umwe muri mwebwe nzongera kugira gute? Kuvuga. Kuvugaho. Ariko umuntu witwa Jihadi, buriya Jihadi yarerewe muri iyi mihanda, ko iyi mihanda izatuma tubona aho abantu barerewe man. Ariko Cenko, reka twihute. Ibintu Yago yavuze, wenda tuvuge yuko nk'uko ubivuze, niyo bitaba kokotsi cyangwa byaragafuri runaka, nta ribi. Bwaranakeye yisubiraho, aravuga ati Avuga ko- nasanze nabababaje. Ntiyerura, aravuga ati: "Ariko si yari njye neza, reka ibyo bintu Reka ibyo bintu byihane burundu." Byihane, nemeye kubaho ubuzima bw'igisebo, n'izo videwo ntazo mfite. Hanyuma tuvuge yuko Jihadi yari ayobewe yuko Yago yaba atarari nomo cyane, kamushinja itabi n'ibyo byose abizi ko yaba arinywa, kuki atatekereje ko yaba yagacomye ku rwego amusubiza ibintu nka biriya? Kandi Ceko. Jihadi ubwe mu magambo yavugaga yaranamushinjaga gucoma. Ngo aba yacumye bagize gute? Ahubwo dore ikigaragara, Jihad Umuntu wacomye ashobora umusubiza kuba yari kuriya. yaramwibikiye. Ushobora kuba yaramwibikiye. Jihad ashobora kuba yari yaramwibikiye kugira ngo nawe avuge ikimurimo. Ariko Jihad yakabije, mwuka byaramwe we, agaruka none no ku buzima bw'umwana w'uruhinja rwa Yago. Buretse kugeraho we, buretse kugeraho, biriya bintu byanteye agahinda cenko we, numvishe nasara. Ni uko akabi gasekwa nk'akeza. Akabi gasekwa nk'akeza cenko. Yago yagize ati: "Uriya mugabo witwa uzaba akiriho, harya irindi niri?" Uzaba akiriho Sibomana inde? Uzaba akiriho harya Uzaba yitwa akiriho nde? Nde mana? Uzaba akiriho ntacyo Jihad. Uzaba akiriho Jihad. Yavuze yuko ngo umubyeyi we, ngira ngo si ngombwa ko tubisubiramo, yavuze yuko umubyeyi we hari aho yaba ari akurikiranweho ibyaha runaka, Ibyaha, ndetse ibyo byaha yanabyemewe, ari mu gihano. Ariko ibyo bintu Yagwa bivuga ameze nk'aho ari siri kabisa, ubona nta n'ubwoba Ubona ko afite kuko abifite, wagira abifite n'ibimenyetso ahubwo. Abifitiye n'ibimenyetso. Kandi ibyo si ibintu wakwicara hano guhita uhimba. Icya mbere ni risque, nubwo abantu bivugishwa ngo ari hanze y'igihugu, ntago amategeko agenga igihugu kimwe, amategeko aba ari rusange, ntago yatinyuka kuvuga ibintu yiboneye. Biriya bintu yarabivuze, niba ari nabyo, umwana ntabwo aba ari victime Kuri ayo matiku yabo. Kuri ayo matiku cyane. Noneho tugiye kuri ayo mateka bavugagaho yo, abana, urubyiruko rw'ubu, abajene turi smart cyane ku buryo Ntabwo ari ibyo ibintu muzehe wawe ari twagakwiye. kuzira, it's okay, wowe uri kuri move yawe. Cyakora Jihad yavuze ikintu kimwe wenda gikomeye. Nyine yavuze ngo muzehe wanjye ibintu byose wamushinjije ni ibinyoma, sibyo. Ikindi kandi niyo byaba ari byo, ntago njyewe ibi nibyo ni ibimureba. Njyewe rero Ntabwo. nshingiye cyenko ntituri babiri hano, nubwo njye ndi inyuma ya kamera, nshingiye ku burakari Jihad yari afite, ntabwo navuga ko biriya bintu ari ibinyoma. Ikinyoma cyakurakaza kuriya? Rero ikinyoma, ubundi ahanini ikinyoma iyo ucyumvise cyakuvuzweho uraseka, urisekera, ntunabikaze cyane. Wenda nta kuri mfite kuri ibyo bintu kugaragaza ko wenda ari byo cyangwa atari byo, ariko umuntu witwa Jihadi ndakeka ari nabyo bintu byamurakaje kugira ngo aze avuge ibintu nka biriya, noneho ashyiremo n'ubuzima bw'umwana w'uruhinja, bro. Uruhinja. Ariko ibintu yavuze kuri uriya mupeti wabyumvise? Biriya bintu birababaje, bro. Ngo umwana wawe arashaje, ngo gura kigozi, ngo afite uruhu nk'urw'abasaza, man. Ko se umwana avuka koko Uruhinja, ukwezi uruhinja, kutaranashira koko aba ashaje? Nicyo kintu iyi mihanda iberamo ibi, hatangiye kuzamo umuryango. Sinzi ibintu yavuze ngo kuri uriya mugore wa Yago. Yamuvuzeho ibiki ko numva bise bincaho? Ntabwo twabiplayinga, gusa yavuze yuko ngo Yago ngo atunzwe n'umuryango we, ngo yaramushajishije, ngo yaramufasha, amugira agakecuru, ngo none ngo yabyaye umwana ngo ushaje kubera ibitabi, ngo umwana yavutse yarake baba. Nese ngere mva nibaza ikintu Jihad yavuze, reka nyikubazeho. Nibyo koko? Ubwo umuryango, kuba Yago yakena, ubukene bwamukubise nyine, nibyo byatuma agaruka kuvuga amatiku nk'ariya kugira bamuhe attention, abone izo views, yongere kubikura kuri YouTube? Ntabwo ariko mbitekereza. Icyo kintu nicyo Jihad yaje kugarukaho. Aravuga ngo aba yakennye, izina Jihad yarivuze, views arazibona, zirisuka zikaza, ngo n'abariya bose yavuze. Ariko nanone sha Yago we, Yago nuzajya uba uzi ko wifatiye ku kibaba basi cyawe. Iyo yagiye yiryamira, man, igifuri akakimedita yiryamiye, kuko iyo wabonye ko iyo kitamurimo Oya. Umusaza abavuga ibintu. Umusaza erega nimuka none se wowe cenko, wowe ntabwo unywa byeri? Ndazinywa. None se iyo wazinyweye, niyo hari abantu muganira bakakubwira bati: "Nyamara cenko watannye"? Ni urugero. Iyo nazinyweye simvuga. Iyo wazinyweye si uvuga. Rero urumva, tureke kuvuga n'ikibaba, wenda buri swing cyangwa buri kintu umuntu anywa gishobora kumutwara mu buryo runaka. Ikiyobyabwenge cyose. Buri kiyobyabwenge, reka tubivuge gutyo, tureke kubisigiriza. None ariko ndibaza, turi ku kibazo hano gikomeye: niba umuntu ubizi yuko asanzwe akoresha ibyo bintu, agacikwa, akagira amagambo akagira ibintu avuga, wowe ukaza kumusubiza ugiye deep down mu muryango, ugahera ku mwana, igitambambuga w'iminsi ukagera ngaho ku itaraba mu mugore, byumweru, bro. ku muryango w'indani. Niba yanavuze papa wawe ko uwo musaza wenda tuvuge ko ashaje, wowe Kuki wabyitambitsemo ubizi icyabimukoresheje? Ubizi Erega icyabimukoresheje. yarabigarukagaho akavuga ati: "Wowe ikintu kigukoresha ndakizi, ngo inshuti zawe zikujyane rehab." Mu kiganiro yakoze yagiye ataginga inzego zitandukanye ngo bafashe Yago bamujyane rehab. Ako man, ceko reka ngusabe ikintu kimwe, reka kuri iyi channel. Reka duhe Abanyarwanda show, tubaho ukuri kw'ibiboro, noneho tuba tunazi twagiye twanga kuvuga. Nibashake bazadufata uko None bishaka. se ukuri Kuko reka kuraryana, man. nasanze abantu babeshya Abanyarwanda, man, ni izina ry'Imana, iyi mihanda iriho ibintu biteye ubwoba. By'ibinyoma. Aho Abanyarwanda rifata ibintu bazi. Aho rifata ukavuga ngo Yago ngo Yago yakennye, Yago yakennye, umuntu arakena akagenda akaguma. Akagenda egora. None se niba yakinnye baza bayeho gute, man? Ari gutegera abantu, ari gutegera abantu bakaza akabaha ibiganiro. Bangahe se wababajije abirirwa batega bajya hariya? Noneho Ubuse umva ikindi kintu kirenze, ngo Jihadi umuntu wese azabona yakoranye ikiganiro na Yago, uri kubyumva, ngo azagenda acukumbura amakuru ye. Si Yago wenyine agiye kuvugaho, ngo nuzamuha ikiganiro ngo azaza muvuge. Ni ukuvuga ngo hari n'undi muntu ufite ibyago. Jihadi yavuze ngo umuntu wahaye Yago iriya videwo igaragaza agapipi kiwe gafite ibibazo. Gafite ibibazo. Ariko se reka hari na Uwo muntu ikintu yayibonye ate? Nese ubundi video mbere na mbere Yahereye kugira ngo kwande? video ijye hanze, ihera kuri nyirayo. Urakoze cyane. Uri kumva? Ihera kuri nyirayo. Uburangare bwa nyirayo n'ubugoryi bwose ayikoresha nibwo butuma igira gute? Ijya hanze. Ijya hanze. Ahubwo baba barazishyiriye hanze. Barangiza bakaza kubeshya. Cyangwa ikiganiro tukizigize induru rero karabaye. Hanyuma mu busesenguzi bwawe cyangwa se mu ijisho n'imboni byawe, ibi bintu urabona byerekeza he? Cyangwa izi mpande ebyiri turacyari, ntabwo turajya kuri Brian, hagati ya Yago Yago na na Jihadi, uyu mwanya umunyamakosa ninde? Ubundi umunyamakosa wa mbere ni Jihadi. Jihadi yarasubije. Jihadi yarasubije, ariko yarazi icyateye uriya kuvuga. Kandi ikindi kintu, iyo Jihadi ataza gusubiza, biriya bintu byari guceceka bikarekera. Sibyo? Yego. None Jihadi yababajwe n'iki cyatumye aza gusubiza ibintu birenze kuriya? Si uko buriya Yago yari yavuze ukuri? Ni uko yari yavuze ukuri. Yari yavuze. Iyo umuntu avuze ukuri, ukuri kuraryana, man. Ukuri kurababaza. Rero umuntu nubwo wenda na Yago atari imiseke igoroye, ariko umuntu wari uri mu mafuti cyane ninde? Umuntu uri mu mafuti cyane ni Jihadi, man. Ni Jihadi. N'ibintu yavuze nibyo birenze kurenza. Nese Jihadi we ibintu nuze Yago ibintu yavuze, no mu minsi yashize yigeze kubigarukaho akiri mu Rwanda, ngira ngo urabyibuka. Ubwo biriya byabivuze kera, ahubwo Jihadi akaba yarabihaza kubyumva, asubira ku mavideo gusa. Ariko ibintu Jihadi yaje avuga nibyo bigaragaza iki? Ko ibyo Yago yavuze ari ukuri. Ari ukuri, aribyo byababaje nde? Jihadi. Na Brian bombi. Brian rero noneho, ariko Brian we ikigaragara cyo ni uko Brian nta bwoba yari afite. Ngira ngo n'ibiganiro yakoze warabyumvise. Yaramubwiye agati gusku gusku, niba video uzifite zishyire hanze, singutinya. Niko ikigaragaza ko biriya biboro Brian we yari yihagazeho, Yari azi yihagaze. ukuri kwiwe, azi neza ko yirinze, uri kubyumva, nta kibi yakoze. Kuko none se bro, nje mvuga ngo mfite video zawe, uzi neza ko nta video wafashe, ntazuzi, wambwira ngo iki? Go ahead. Nakubwira go ahead. Kora icyo ushaka. Ariko mbaye mbizi ko uzifite, naceceka nkanagira ubwoba nkavuga nti Ukanaca inbox ukaza gusaba imbabazi. Gusaba imbabazi. Ariko ikintu kigaragaza ko Brian nta mbabazi yigeze asaba, iyo aza kuzisaba, Yago nta banga agira, yari kuza kubivuga. Urakoze cyane. Yari kuza kuvuga ngo dore message ya Brian, ari kunsaba imbabazi, reba message. Ariko ntabyo, kuva Yagatara bivuze, bigaragaza ko Brian nta kintu yishinjaga, kuko n'ibiganiro yakoraga yavugaga ati gusuye gusumane, niba ubifite bishyire hanze. Ntabwo utekereza ko Yago yaba hari gasopo runaka yakiriye yamuteye kwicuza? Ahubwo Yago ikintu yishakiraga ni uko ngo bongera gukina imiziki ye mu Rwanda. Ako kantu yakomeza akagarukaho kuri live yakoze, ngo Brian ngo wowe ngo nujya ujya mu bitaramo, nujya ujya mu biki, ngo ntucurange indirimbo zanjye, ngo this is last warning, ngo ndagushyira hanze. Urumva yishakiraga ko bamuha attention, abakongera gukina indirimbo ze. Noneho azanye akantu ka video, agira ngo Brian kari bumutere ubwoba, kuko nanone Brian yaza kuba hari utuvideo runaka yigeze gufata, byari kuvuga ati ibyo aribyo byose arazifite tu, akanyura inyuma akamusaba imbabazi, akamubwira ati noneho niba ari n'ingoma zawe, nushaka umbwire njye nyihoza status. Uri kumva? Ariko Cenko, tukiri aho gatoya, ibintu byo gushaka attention ku bantu, abantu bababeshya ngo bigeze habi, nabyo birakabije, ngo abantu bari guhimba ibintu bitigeze binabaho. Ya, arega reka nkwereke, nanjye buriya ndamutse nshaka attention kuri wowe, uwo babeshye ngo yagurishije imodoka ngo kubera ubukene, byari byo se? Ndetse inde wa Byari ugiye byose. kuzana amatiku nawe? Ariko se nyagasani, none se man, rero ntabwo abantu baduhisha twese. Yego, hari abo uhisha ukaza kuri kamera ibyo uvuze bakabyemera. Ariko se natwe man, nanjye uri buce munsi y'inzu yanjye gutya, nanyura gutya nkahita nkubitana n'amata. None se ushatse kuvuga ko Killaman nta modoka yagurishije? Niba numva neza niwe uri kuvuga. None se bro, ntabwo wigeze gukamera video ziwe? None se ntabwo uramutse umushaka aho wamusanga ntabwo wahamenya? None se nta nubwo murakubitana ari muri ya modoka yiwe ayirimo gutya, ntabwo murakubitana? Njye n'ubu ngubu ndi kuza twahuye ari muri iriya modoka yiwe. Ariko se- Set yiwe ya filime, iriya modoka yiwe siyo bakoresha. Se Cenko, noneho utangiye kurengera rero. Ntabwo njye ndi kurengera, Owe ndimo ndavuga kamarade, ibintu bya kamarade yazanye umukomisiyoneri. Kamarade bamuhembye komisiyo ye, tubireba kwa Mitsutsu, bamuha amafaranga ye, deal yanarangiye. Noneho se Umusavandimwe arikeneye, ubwo ushatse kuvuga ko None se, n'iby'amacano reka nguhe urundi rugero rutoya. Miki kuri saga yari afite na Killaman, urayibuka? Uribuka umwanzuro wa nyuma wayitanzweho? Baravuze ngo bari kwa Irene, baravuze ngo iriya ni prank yacu twateguye, twicaje timu ya bo baraganiriye hagati yabo, baravuga ngo iki kibazo cyacu tukigire icya danger, turebe abadukunda n'abatwanga, abatuvuga baraba batwanga, abadukunda baratuba hafi. Baraje baravuga ngo noneho mwarakoze kutwiyereka, biriya byari prank, nta n'ikibazo twari dufitanye. Ntabwo wahera kuri icyo ngicyo kugira ngo wumve ko abantu baba bakeneye attention, bumve ko n'amaprank bayategura man. Nyagasani Cenko, ibintu uko bikabije. Abashwanye se bo ngo abazanye prank ngo barashwanye, ngo baratandukanye, bari he se? Bande? Ariko man, none se nta nubwo murahura bafatanya agatoki ku kandi bagiye guhaha? Abo ni bande, Cenko? Derek na Oruga, nta nubwo murahura bafatanya agatoki ku kandi bagiye guhaha? Cenko, ikiganiro arakidobeje tuherero. Man, twari tugarutse ku kantu ka Ese attention. Cenko, ni ukuvuga ngo ayo makuru yose urayafite? Reka nanjye reka nkubwire, reka mbabwire, ninkina numva nakinnye, numva nshaka attention y'Abanyarwanda, nzaza mbereke umugore wanjye kuri kamera. Nyuma y'icyumweru kimwe mpite mbabwira ngo twashwanye. Uri kubyumva? Mubwire ati yambabaje, nanamukubise ingoto nendaga kuyica, kugira ngo ya attention nyine abantu baba bashaka nanjye nyibone. Ibyo ni ibintu buri muntu wese yategura. Bivuze ngo twigarukire ibyo mana yanjye, tubireke, ndasaze. None na Yago yari ari kwishakira attention? Yari ari kwishakira attention abantu. Imana sha, biriya biboro, reka amakuru yose Ariko cyakora- nkeka ko icyo yabikoze expectinga cyarenze ibyo expectingaga, kuko bariya abantu bagaragaje amarangamutima ya nyayo. Banza ari nayo mpamvu yagarutse nyuma kugira ngo ibintu bihite birangira. Ubundi mva nkubwire ikintu gituma amatiku ahagarara. Icya mbere ni uko umuntu wavuzwe atavuga, atagaruka ngo asubize, cyangwa uwavuze akaza akavuga ati noneho ndemeye, bya bindi byose byari ibinyoma. Aho ngaho amagambo yose aba yaciye intege. Bivuze ngo Yago nawe ashobora kuba yarumvise batangiye kuza in deep, batangiye noneho gushaka andi makuru ya danger arenze, aho ati ibi bintu reka mbirangize. Reka mbirangize. Ahita agaruka kuri kamera nk'aho yabivugiye, aravuga ati ndemeye. Reka tubisabire ikintu rero, Yago, Briane, Jihadi, nk'uko Yago yabasabye kubahana, ariko hari abantu nta mutima uciye bugufi bafite. Ngewe Yago rwose, wa mugani wawe, niba hatarabayemo kumukanga by'umwihariko ku ruhande, uriya mugabo yaravuze ati ibyo navuze ni agatama cyangwa n'uyindi situation, uriya si yari njye mwokabyara mwe. Nubwo ateruye neza ariko Sinzasubira. yabivuze, ntabwo yaringi 100%. Nta videwo za Yanasabye Briane, imbabazi. nta videwo za Briane agira ate? Yavuze ati rwose mwokabya, ntabwo nzongera kubavuga pe, si yabivuze? Nta videwo za Briane agira ate? Nta Cenko? videwo za Briane afite. Akora iki Briane? Akora iki, Cenko? Ari gukoma mu muswagenge, arya ari gukoma mu muswagenge w'umugore mugenzi. Ibyo bintu. Ayayay, reka tubisubire nasa se bivugwa. Ijambo ry'abandi bana ugiye gutuma turihindura ribi, ni ukuvuga ngo nta Ribi videwo za gute se? Briane zihari. Nta videwo za Briane zihari. Aranagira Ariko ati na man, Jihadi nawe nturi umutinganyi. Ariko reka babarezi tubaveho, noneho mve ukuntu imihanda ikomeje kunyerera. None se man, reka mubwire akantu. Abantu b'iyi mihanda, ahantu twari turi gukirizwa, tubyuka ku cyumweru tukigira gusenga, ibi noneho ni ibiki byabaye hano kuri iyi mihanda? Attention, ubeseri, ibi byo birababaje. Urusengero bafunze rwafashaga urubyiruko Wowe rwinshi. ntabwo wasengeragayo? Nari ntarajyayo. Ariko wari ufite gahunda. Nendaga Noneho- kuzabasura ngo ndebe uko bimeze. Umva nkubwire ikintu kirenze. Hari inshuti zawe uzi zari zarakirijweyo? Nyinshi cyane. Rahira. Man, ku cyumweru nta yindi gahunda bagiraga, bajyaga gusenga, kumva. Bari barahindutse, hari ibintu runaka baretse mu buzima. None se nk'uko Mutesi Scovia yabivuze, niba uriya mugore yaragendaga akababwira ngo: "Njyewe mu rusengero rwanjye nkiza sida igakira." Noneho Scovia mu magambo yavuze, yaravuze ngo iyo ufata imiti neza, ukareka ibiyobyabwenge, ugafata imirire mizima, nyine ufata imiti neza, iyo usubiye kwa muganga sida ntabwo bayibona muri cya gitonyanga cy'amaraso, ngo ntabwo igaragara. Ngo rero niba aribwo bwenge uriya mugore yakoresheje, akaza akakuzana wowe urwaye sida, unywa ibiyobyabwenge, warihebye, akakubwira ati: "Rero kugira ngo ukire unakizwe, swati banza ukizwe, reka ibiyobyabwenge, urye neza, ufate imiti ku gihe, ubundi uze dusenge." Bivuze ngo nawe ugiye ku ruhande rw'abahinyuza ko Imana yo idakora rero. Ibintu bijemo Imana, njye ntabwo njye ndi kuvuga ibyavuzwe, ndi kuvuga ibyavuzwe. Dore se dodo. Bizanamo Imana, reka nkwereke. Njye ndi Bivuze ngo gusubira mu ni byavuzwe. tactique yakoresheje. Aha Scovia niko yivugiye we. Yavuze ngo niba ubwo bwenge yarabubonye, akaba aribwo akoresha, ntiturebe ngo sida yayikijije cyangwa ntiyayikijije, ariko uburara yabuciye, inzoga zikabije yaziciye, uburaya yabuciye, agize abantu abakristo bagiye kujya baza gusenga ku cyumweru. Basa ako ko si akantu karenze yakoraga? Yego, ariko kandi bakagira bati bamwe mu bahakirizwa imbuto bera Icyo nicyo zisa kibazo. Icyo nicyo n'indimu kibazo. Icyo nicyo zisharira. kibazo. Rero nanone abantu bafeka abadeperi, nanone ndabagarukira. Umwadeperi aragenda akagukanira. Harya Jackie yabatirijwe Jackie hehe niwe baba? yabatirijwe. Hehe? Muri Grace Room. Eh? Niwe yabatirijwe. Jackie yabatirijwe muri Grace Room. None Jackie yabatirijwe kwa pastor? Oya, ariko reka tujye tuganira. Jackie yabatirijwe kwa pastor? Niwe wabivuze ukabirangiza. Kwa Pastor Julien Kabanda. Kande. Julienne Kabanda. Kabanda niho yabatirijwe, ni naho yakirijwe, Ni naho naho yemereye yakirijwe. Yesu nk'umwami Ariko noneho n'umukiza dore w'ubuzima bwe. ikirenze. Kiriya kigabo uretse Kiriya genda ntama gake, yabacitse genda hano. gake. Yabacitse yagiye he? Iracyahari. Jackie, ikiganiro mperutse kubona, Ako man, reka ikiganiro nkubwire mperutse ikindi kubona, kintu. Jackie yivugira ibintu yavuze, reka mbyumvishe Abanyarwanda, ndabishyiramo. Iriya video yakozwe mbere yo gukizwa, nyuma yo gukizwa? Nyuma yo gukizwa. Baba data we. Maze kubatizwa. Ariko nanone tugarutse ku kantu ka attention, uriya mukobwa ashobora nawe kuba ari attention yishakiraga. Reka njye nkubwize ukuri, bro, nshobora kuza hano kuri kamera nkakubwira ukuntu ndi umutinganyi, wenda nasariye umuhungu runaka, kugira ngo ya attention y'Abanyarwanda nyigire gute, nyibone. Ariko mu buzima busanzwe atari byo, uri kubyumva? Ukaza ukantumira, ukankubita agatarani kanjye mu minota 30 ngo nguhe ikiganiro, nkakubwira ati: "Njye ndi umutinganyi, bro, njye runaka naramupfire," cyangwa nkaza nkashaka ibindi binyoma mpimba, uri kumva? Ayo mafaranga nkayarya. Uriya mukobwa Jackie rero nawe ashobora kuba ari attention aba yishakira. None se reka nkwereke, hari umuntu wari waza kuri kamera ngo avuge ngo Jackie wenda namuhaye ibiceri byanjye? Attention uri kuvuga ni iyihe? Yo gukizwa cyangwa yo kuvuga ko akunda gusambana? Biriya bintu, kuba yarakijijwe, akaba yarakijijwe, none akagaruka avuga ko akunda gusambana, bigatuma abantu bagira gute, bamuha attention. Akijijwe ejo bundi. Ariko Umva ibintu ari ca mwana, kuvuga. ariko cenko Noneho ikindi kintu baratu reka baranamwumva. tuganire. Njye ibi bintu noneho binantera umusesemi, si ukukubeshya. Ubundi attention abantu bashaka ni attention bwoko ki? Bro, jya umenya Barakina n'ibipupe, jya umenya barakina jya umenya ko n'ibiki. attention Ni izana ukuvuga ngo n'amafaranga. Abanyarwanda babuze content ku buryo umuntu atakicara atekereza ikintu akora adakinnye n'amarangamutima y'abantu, bro. Reka nkubwire ibintu bibiri. Jya umenya ko Mikinaga ngo bahora muri prank, bahora ngo none inzu yabaye ya prank, ubuzima ni ubwa We, ariko prank. biriya bya prank Ariko byo hirya ibiri ntabirenze. sérieux byo urugo Biriya bya rurakomeye. prank byo ntabirenze. Uzi ibintu uzi abantu biriya biboro bitunze, kandi byo birangira abantu banishimye, bakanabereka ko byari prank, abantu bakishima. Ahubwo umva ikintu attention izana, izana amafaranga na fame, uri kumva? Ikindi ituma ntago man, ntago kuba unavuze ibintu hano kuri kamera bisobanuye ko mba nabikoze. Ntabwo bisobanuye ko biba ari ibyanyabyo. Ariko nanone hari ibiza ari ibyanyabyo. Ahubwo igituma tubivuga ni amatika aba yabijemo. Amatika aba yabije. Ni ukuvuga ngo ibintu byinshi ni ugushaka attention. Ni ugushaka- Cenko buriya na Divine na Jojo baba batarashwanye ari ugushaka attention. Rekeraho, rekeraho, rekeraho! Biriya biboro byo ni ibyanyabyo, bro. Bariya nta bya attention. Wenda barashwanye, biza kuri kamera, biravugwa, bigira gute, aho biriya byo ni ibyanyabyo, man. Jojo hasi, Divine. Divine hasi, Jojo hejuru, kuko bariya basa ni barashwanye. Bashwanye, ntabwo nibuka neza, umwe aba hasi, undi asigaye aba hejuru, kandi mbere barabana. Hejuru he? Mu nzu imwe n'ubundi? Mu nzu imwe ya etaje, bro. Ese ntabwo ahantu batuye uhazi? Tujye makwereka, ni hano hirya, man. Tujye makwereka, man, ni inzu ya appartement, bro. Ubu ngubu umwe asigaye aba hejuru, undi asigaye aba hasi. Noneho aho umwe yanyuze, undi yahacisha n'umuriro. Reka jye. Bivuze ngo utaha hejuru ataha ari uko uwo hasi atarataha. Ehehehe, biriya biboro byo biri sérieux, biriya biboro biri sérieux, ariko nyagasani. Ko Sekeko yasaze? Na ehehe. We Sekeko, Abanyarwanda ntabwo bazongera kugira irungu, ndakurahiye. Ah, ariko nanone iyi mihanda none se Ese rero, aya makuru yose ko uyafite utayatangaza rwara? Kandi ndi kuyatangaza, ntabwo bazongera kuyabura. Ah, bariya bose tuba dukubitana mu mihanda ya hato na hato. Ariko Jojo yarahombye disi, yahombye umugore wo mu Dore diaspora. ikintu ese ubu Jojo ubu biranze azayipevera, bro? Man, ni ukuri abantu mwahaga ibiraka Jojo mu byo, man, abantu bamuhaga ibiraka, amakontara bayongereye amafaranga, bro. Bayongere. None se ko yari afite umugore w'umudiaspora, namwita umudiaspora, yigeraga za Dubai gutaha umuzo wa gegere. Yego mana nyagasani. Akazana Ceko. amafaranga, man, akazana amafaranga bakabaho neza, man. Oya, mwana yajyaga muri misiyo z'amahanuza yigiraga kubyina no gushaka, ariko yaracitswe. Abaragenge Avuga nabo babivuga yuko- neza. Abaragenge bavuga ngo umuzi wa gege Dubai buri kuvuza ubuhuha. Abaragenge baba bavuga ngo ni umupuri Dubai bavuga, cyangwa se abaragenge bararenze. Tesha na Brian bararenze ngo umupuri buri kuvuza ubuhuha. Buriya rero nuriya mukobwa yajyaga gutanga umupuri, akazana amafaranga, buriya Jojo bakiberaho neza. Babivugamo. Je. Bariya bo ariko dore ikibazo cy'iyi mihanda. Man, abantu babana neza bakinjiza, bakanashwana bakinjiza. None se ko bashwanye ntibabyinjirijemo bose? Nese ko babanaga neza byo, man, ahubwo nanjye ngiye gushaka attention. Ariko ubundi bukoko bapfuye iki, Imana? Bariya rero. Cyo sha cyakoze gusa Divine hari ahantu yigeze gucikwa bari kuri live, avuga ko avugamo yari kuvugana n'umushuti we, ngira ngo yibeshya, ariko risanzwe ibyo bintu. Se ntabyo uzi? Avuga ngo uzaze mubwire ibya wa musheri wanjye wo muri Ghana. Ako kantu ntakuzi? Aramubwira ati: "Wakibutse ko turi kuri kamera wa kintu." Turi kuri kuri live. Live. Hari ukuntu abantu benshi bikunda kubabaho, ukaba uri live ugahita uzana amabanga yawe asanzwe. Asanzwe. Uzi ngo ni call wari uriho. Uzi ngo ni call Rero wari uriho. none so uwo Cyane ko musheri we abenshi wa mukora Ghana- live, nabonye mukora live mwinyweshwa akantu gake gake. Ese ndimo uwo musheri we wa Ghana, Jojo nta ni ukuvuga ko Jojo atari ahari. None umva ikindi kintu kirenze, bano basani noneho aba afite umusheri wa hariya hakurya, ariko akaba abizi neza. Uzi se impamvu abantu baza bita aba best? Ni ukugira ngo njye niba mfite chéri wo mu diaspora, nkaba nifitiye undi mwana ku ruhande, tugira ukuntu tubigenza kugira ngo bitumvikana nabi ku mu diaspora ufite wanyishyuriraga inzu, wari ufite ibyo amenyera, bitumvikana nabi wa muntu wanjye kujyana nawe mu Rwanda namutakaza, turiyita aba besto, tube tubiziranyeho. Nuko rero barafashe ibyo bibazo byose biri mu rubyiruko n'ibiki byose, Pastor Julienne araje, aje kubikemura, abantu barakijijwe. Niwe muntu wa mbere wenyine wujuje arena y'abakristo gusa. Bamwe bati hano harimo ishyari ry'abapasitori, abandi bati babababa. Ariko Ariko mu biranashoboka. by'ukuri tutirengagije ikintu gikomeye uriya mubyeyi yari Yakoze. yakoze akazi Mana, n'ubu gakomeye. rega abantu baracyavuga si bo nta n'ahantu twakongera gusengera. Buriya ibintu by'urusengero aba ari umwihariko, kuko ibanga ry'urusengero rimenywa n'abakristo ba nyabo mu rusengero, apana baje guhurura. Abana abahuruye. Hano ba Jackie rwose bera imbuto zimeze nk'amatu Ariko Jackie nk'indimu. wimurenganya, man. Aya. Jackie wimurenganya, niba ari attention aba yishakira. Nese ari umuntu wari Abagurukanye mama Buryoherera ati: "Ntucingeho wa mubyeyi." Mama Buryohe we icyo yaziraga nawe urakizi. Mama Buryohe yaragiye aravuga ngo umukobwa uvuga ibintu nka biriya ngo ntazangarukire mu rugo. Umukobwa wihaye rero nawe ati: "Rwose urugo rwawe rugumane, nta kintu nazaga gukuramo, ntacyo wari umariye, ntiwanyishyuraga inzu." Ariko nanjye nagusubiza, ariko ibaze umbwiye ngo singushaka iwanjye ngo kubera ibi n'ibi. Imihanda yanyisarije, ntabwo uri kubona ko ari Kandi imihanda? mu bigaragara n'ubundi ntacyo yazaga uje kumumarira, ahubwo yazaga ngo umutunge kamera ucuruze. Ucuruza. None se ubu ngubu ni iki Jackie yahoma? Ahubwo hari umuntu wari wabona ariko waje kuri kamera avuga ati: "Wenda Jackie biriya bintu aba yivugisha, twahuriye muri ka runaka, wenda naramuguze azana ubunyanga." Hari n'umwe wari wumva? Ntawe. Buri muntu wese rero ukunda attention, ukunda hit, nk'ubu nkanjye naramuguzeho, ni urugero. Nkaba mbizi ko ningaragaza proof zigaragaza ko namuguze, nanjye abantu bari bumpe attention, naza nkabivuga, tugafatanya iyo hit, ariko ntawe uraboneka. Bigaragara ko Jack man, ururimi ni inyama yigenga, man. Wavuga ibyo ushaka kuri kamera, abantu bakakota, ukinjiza. Ariko Jack ni urugero rwiza, oya, ni urugero rubi ku rusengero, kuri ririya church, sibyo? Cenko ndabeshya? Cyane, urugero rubi. Nshingiye Ntabwo yitwaye neza ku nk'umuntu byavuzwe. Ntabwo nk'umuntu yitwaye. wabatirijweyo. Ariko nanone nubwo abo umwe agatukisha bose, ntago wakarebye, man, ku mbuto umuntu umwe yeze ngo zirutisha abandi bose, man. Abarara bose nibo basengeraga, man. Abarara bari bamaze gukizwa ari benshi, wallahi. Ahubwo sha, man, ababishinzwe bagira icyo babikoraho nyine, bakurikiza ukuri tu. Abandi bana badasubira ngo dore ubu tubari turaje tubibone, abanywi bagiye kongera biyongere. Ikibazo, utubari nanone bagiye gucuruza. Bagiye kongera bacuruze. Cyo tugana ku musozo, ni ukuvuga ngo ibintu byo gushaka ama attention by'ama pranks, twebwe mbabarani Mubwire tuzabyangane. n'ahandi Tujye hantu, mubwire n'ahandi bantu bashakira ama attention isi. Dusoza. Dusoza, bakubwire pop the balloon ngo ntago azi guhevinga fuck. Avichenko, we out. Urakoze cyane, bye. Mbabarira, reka tubigire iby'ubutaha, mbabarira pe. Eyo ntare zagenda, bashimye kuri Nest TV, nakagaruka. Ciao ciao.